Ahazwi nko ku Giti cy'Inyoni mu Mujyi wa Kigali, mu muhanda uva mu majyepfo winjira muri Kigali, habereye impanuka yahitanye umugenzi wari uri ku igare, umugabo uri hagati y'imyaka 25 ndetse na 30. Bamwe mu babonye iyi mpanuka iba batangaje ko yatewe n'amagare akunze gukoreshwa mu kuvoma amazi muri aka gace, akunze kwinjira mu muhanda cyane, kuko umunyonzi ngo yaje agerageje kumukatira, umugenzi ahita ahubuka agwa mu muhanda, imodoka itwara abagenzi yo mu bwoko bwa coaster ihita imunyura hejuru. Yakatiye ikigorofani, agarutsemo gakeya, uwo yari ahetse niwe wahubutse, ahita agwa muri kaburimbo. Aguye muri kaburimbo, coaster yaje ihita imunyura hejuru. Iyo mpanuka ubundi yatewe n'ingorofani bavomeshamo amazi, bavomeramo amazi. Bamwe mu banyonzi ndetse n'abaturage bakunze kuba bari kuri uyu muhanda barasaba inzego z'umutekano, cyane polisi ishami ryo mu muhanda, kugira icyo bakorera abakoresha aya magare yifashishwa cyane n'abajya kuvoma amazi, bakabasaba kujya birinda gukoresha umuhanda munini, kuko inshuro nyinshi bakunze guteza impanuka bitewe n'uburyo bishora mu muhanda batazi n'amategeko yawo. Hano ngewe ndavuga kuri biriya bigorofani, kuko niyo ugisanze mu nzira ntabwo gishobora kuberereka. Usanga inshuro nyinshi turabikatira, ugahita uhura n'imodoka. Sinzi rero uburyo ki mwadukorera bikaba byagenda nko ku mpande z'umuhanda, kuko nabyo byataka umuhanda cyane. Twasaba polisi, ego zivoma amazi y'abaturage, ariko wenda badukoreye ubuvugizi bakazikura mu muhanda, bakajya bakoresha amaboko, kuko gukura hariya amazi bayazana hano ntabwo ari kure. Ziriya ngorofani niyo uhuye nayo mu nzira agenda, ntabwo ashobora kugukatiraho. Niyo umutereyeho ni ngo aguhe inzira, aragutuka ku babyeyi bawe bombi. Akenshi na kenshi ziri mu muhanda umunota ku wundi, hajya haba impanuka buri munota. None ni iki mwasaba? Niko bimeze n'ubundi, zigenda nabi kuko n'abazitwara ntago bagira ubwumvikane, ku buryo yabona imodoka yaje inyuma ngo aguhe akayira, warakomeza. Nimba agitwariyemo hagati, nimo hagati, ntiyita ku muvuduko w'imodoka cyangwa yite ku muvuduko w'umunyegare. Ikintu twasaba polisi ni uko zajya bazikoreye imihanda yaho, cyangwa zikajya zigendera ku ruhande neza, zikareka kugenderamo hagati, kuko batwariramo hagati rwose. Kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru, twari tutarabasha kumenya imyirondoro ya nyakwigendera. Gusa bamwe mu babashije kumureba bakamumenya bavugaga ko yari amaze igihe gito yubatse, ndetse akaba asize umugore we atwite. Imana imuhe iruhuko ridashira.